kuri nimero zikurikira 07 8 5 0 1 6 5 cyangwa nimero 07 8 8 4 6 3 17. Namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura. Aramutse neza nshuti muteza amatwi mucyo radio ngo radio mucyo gitondo cy'uno munsi turabasuje cyane ko ugubwe neza muri hose cyane yuko Imana yaturinze twese tukaba twongeye gushyika hano turi bazima turagarutse muri cya kiganiro turabasuje rero kandi Imana nyine ikomeje kubayobora mu byo tugiyemo. Ni Pascal dushima Imana basuhuza nkuko tumenyeranye. Reka dusenge tujye imbere y'Imana. Data turagushimiye Uwiteka Nyiringabo, turagushimiye kuri mwiza, tugushimiye yuko twitaho, turakunezerewe yuko wongeye kuturamutsa amahoro, warinze ubuzima bwacu mu minsi yose yatambutse. Utwemere kongera gushyika hano muri studio kugira ngo tuvuge ibizawe, ijambo ryawe rikuru, ijambo ryawe ryo mutsima, kandi akaba ari utera imbaraga ubwoko bwawe. Turajanga kugira ngo nyakubahwa n'ubundi twiyoborere nkuko usanga tuyobora, usobanurire abantu bawe kurushaho. Ijambo ryawe ni rikuru kandi ribakwiriye gukuzwa naryo bagashyika ku gihagararo gikwiriye. Tubasabe umugisha rero bakunzi b'ikiganiro dutambutse ahangaha, kandi n'abakunzi b'ibindi biganiro byose bitambuka ahangaha, abakunzi b'ijambo ryawe muri rusange, n'abanyarwanda bose bagubwe neza aho bari hose, kugira ngo nyakubahwa Uwiteka ubashe kubana nabo. Kandi dusabe umugisha Data Bujimana, abakozi ba radio mucyo, Uwiteka nyakubahwa bagubwe neza aho bose bagashyika, tubingiye cyane kugira ngo uhaze kwifuza kwabo. Nuko rero tuyoborerane ubugwaneza bwawe nk'uko usanzwe, mukaho Imana abane natwe, kandi icyubahiro cyawe kituganze kuko uri Imana yacu, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Murakoze rero. Nk'uko nari mbabwiye, twaje koko nk'uko bisanzwe muri cya kiganiro. Ni Pascal dushima Imana ndabasuhuje, ariko si njyenyine, ndi kumwe na bagenzi banjye dusanzwe dukorana ikiganiro ahangaha. Reka nabo babasuhuze. Kudushyira mu maboko y'Imana tugitangira, ariko utwakire muri studio ni Mike nawe nabasuhuze na kuko ni niwe watwakiriye. Nanjye ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, bahaye ikaze mwese. Urakoze cyane kuduha ikaze muri studio. Nanjye Philbert, nk'uko mwabyumvise muri jingo y'ikiganiro, turi hano twese, murakoze. Reka tubaramutse namwe muduteze amatwi kuko muba mwazindutse mushyira urushinge kuri Radio Umucyo kugira ngo mwumve ijambo ry'Imana. Ubwo rero turabashimiye cyane, kandi Imana ibahe umugisha. Tujye gutangirana umwanya ikiganiro nk'uko bisanzwe, ijambo ry'Imana ribe muri mwe rigwiriye, kandi se muzamenya ukuri, kandi ukuri niko kuzaba batura. Mu buryo bwo kurwanya inyigisho zipfuye ziriho kandi zireze, niyo ntego nyamukuru, no kugira ngo twerekane ukuri, twerekane ukuri kuko inyigisho zo zipfuye zirahari, abitaka ibyo batari byo, abiyitirira babeshyera ijambo ry'Imana, abishyira mu kimbo cy'Imana bakiyita ibitangaza. Ntabwo twe turi ibitangaza, kuko igitangaza ni Yesu. Niyo mpamvu twaje hano dufite umugambi wo kugira ngo twigishe ijambo ry'Imana no kwerekana inyigisho zitari nzima, kwigisha inyigisho ziri nzima, kandi kugira ngo abantu bamenye ko twese naho twaba turi abavuga butumwa, abigisha, abavuga butumwa, abapasiteri, intumwa, abahanuzi, twese turi munsi y'ukuboko kw'Imana, kandi Imana niyigira icyo ikora. Nubwo turi abakozi b'Imana twese, ariko nta wishyira mu kimbo cy'Imana. Murakoze cyane, Imana iho umugisha. Pascal watuyobora n'ubundi mu kiganiro, komeza. Abantu tumenyeranye bakunda izi nyigisho bazi yuko tumaze igihe turi kwigisha igitabo cyo kuva, aho turi mu bice byaho 25, aho ngaho niho tukiri, kuko ni igice gisa nk'aho ari kigari, kandi ni igice kitapfa korohera buri wose kuko harimo amabanga menshi yihishemo. Niho rero tuvuga byinshi bigiye biri mu hariya mu ihema ry'ibonaniro. Ubwo ni mu gitabo cyo kuva nyine, byagaragaye hariya mu ihema ry'ibonaniro,
ndetse tukaba tumaze igihe turi kwigisha hariya ahera cyane turi ku isanduku y'isezerano akaba ariho twari turi ariko mu by'ukuri tukaba tumaze kwivugaho byinshi ibyo tumaze kwivugaho biratubutse kuko twahereye tuvuga ku mufuniko wayo ariho twise propitiatoire cyangwa se intebe y'ihongerero cyangwa intebe y'imbabazi aho hantu niho twahereye tuvuga ku bakerubi bari bayiriho batanze amababa barebana babiri bamwe umwe ku ruhande rw'umwe n'undi ku rundi ruhande batwikiriye yasanduku y'isezerano cyangwa se batwikiriye iyo ntebe y'ihongerero ndetse twanavuze n'isanduku nyirizina tuyinjiramo mu bundi buryo tugenda tugaragaza ariko mu minsi ishize tumaze iminsi turi kwigisha icyo isanduku yari isobanuye by'umwihariko mu bundi buryo tuvuga isanduku nk'umutima umutima w'Imana kuko icyo nacyo twakivuzeho twinjira mu mutima w'Imana kuko Imana yashatse kugira ngo iturane n'ubwoko bwayo jambo aha ngo rukabana natwe ndetse ngo yigira umuntu abana natwe ubwo niyo twinjiye mu cyo twita incarnation cyangwa se uko Imana yihinduye umuntu muri ya misiyo twise misiyo epiphany uko Imana yihinduye umuntu kugira ngo iturane n'abantu ariko igambiriye kugira ngo icungure umuntu niyo magambo twariho ariko ubushize nanone ubwo twari hano kwa kane twinjiye ku kintu twita amaraso abyibuka twari ku maraso tuvuga amaraso twahereye kwinjira ku maraso y'ibitambo ibitambo amaraso yajyanwaga n'umutambyi mukuru aho ngaho kandi nyine aho hera cyane ariko tukababwira yuko ayo maraso yari afite icyo avuze nubwo yari amaraso y'ibitungwa cyangwa se amaraso y'inyamaswa ariko tubyita ariko yari afite icyo yari avuze mu gihe cyari kuzaza yashushanyaga amaraso ya Kristo kuko ni amaraso ya Kristo niyo yari kuzarangiza byose niyo yari afite agaciro kurusha ayo maraso yandi yari yarabanjirije cyangwa se umutambyi yagombaga kujyana reka ngukorere mu ngata gatoya cyane rwose ufashe dukomeze hano rero tukaba turi mu gitabo cyo kuva ibice 25 twari turi ku guhera ku murongo tumaze igihe twigisha guhera ku murongo w'icumi kugeza kuri 22 abakurikiye igitabo cyo kuva bazi igihe twatangira igitabo cyo kuva ni kera hashize igihe ni mu mwaka watambutse tukaba turi mu gice cya 25 dutinzeho ndetse turacyakirimo rwose turacyakirimo ubu tumaze igihe twigisha guhera ku murongo w'icumi hagati y'umurongo w'icumi n'uwa 22 nk'aho hantu tumaze igihe rwose dutuye turimo gusobanura nk'uko bivuze twigishije icyo bita ihema ry'ibonaniro ariko iryo hema ry'ibonaniro ari naryo twasobanuye amazina yaryo tuvuga icyo bita cyane by'umwihariko icyo bita tente d'assignation tuvuga n'iryo jambo ko ryaje nyuma riza rifite impamvu riza rifite impamvu n'ubusobanuro ko ari imyanzuro y'Imana bo nicyatumye twahereye n'ahantu hakomeye twe twigisha ubuturo bwera tumaze kuvuga ku buturo bwera twinjiriye ahera cyane ubundi twari gutangira ari twebwe twari gutangirira inyuma y'ubuturo tukinjiramo imbere ariko ntabwo twari gukora ibyo twishakiye twari kuyoborwa n'icyo Bibiliya ituyoboramo ku icyo gihe niyo mpamvu twinjiye ahera cyane tutangira ku buturo bwera tubuvugaho tuvuga amazina yabwo uko bwari buri amazina ageze hafi ku icumi mbo turongera kwinjirira ku isanduka y'isezerano ubwo rero ntabwo twari kubitaruka ngo twivugire ibyo dushaka twagombaga kugendana n'icyo gicuko kigenda kituyobora kugeza ubwo tuzarangiza igice cya 40 mbo noneho rero uvuze amagambo nyine meza asobanura aho twari tugeze uvuga ku maraso ariko cyane cyane twari no ku butambyi uvuze cyane cyane amagambo yabanjije ari nayo twinjiza kuri bitugezeho uyu munsi isanduka y'isezerano n'umufuniko icyo bita propitiatoire cyangwa se intebe y'imbabazi nk'uko wabivuze wongera kuvuga amagambo akomeye abantu bagira ngo ni amagambo amwe twihoreraho ariko sibyo ntago ari byo kereka utazi kwiga utakurikira neza cyangwa se akaba ari nk'umwana adashobora kubyumva no kubisobanukirwa dore ko n'abantu batubwiye ngo twigishe ibintu bikomeye
nuko impamvu bibakomerera benshi nuko harimo ego biza biri bishya kuri bo ariko ntago bikomeye kuko bibiliya ntago ntabwo Imana yagambire kugira ngo izatange ibintu bikomerera abantu bikomerera abantu bananira ijambo ry'Imana rirasobanutse yego nyine ni na byiza y'ukumenya nandi mabanga ahishemo kugira ngo usisengure abantu benshi babashe kurushaho gukura mu ijambo ry'Imana cyane ko twagiye dufata tubona ingero nyinshi z'abantu batubwira ati iyo ngeze hanjye ndasimbuka ndasoma ariko nagira hangasimbuka ngabikabona ni ibintu bisa n'ibikoca ari naho rimwe na rimwe ndetse bamwe bagiye banaheraho iri sezerano rya kera bakaritera ishoti bakarikuramo rwose bakaricaho rwose ati nta ati ntabwo ingi bitureba ntabwo bitureba ngo birareba Abisirayeli ariko baba babashuka kandi noneho ugasanga niho hazamo kwibeshya kuko niho tukomeza tubabwira ko isezerano rishya utaryumva utumva isezerano rya kera kandi nanone tugashimira abantu benshi bagiye batubwira ariko muri izi nyigisho bagiye basobanukirwamo byinshi bituma bakura mu ijambo ry'Imana yego aha rero tukaba twaravugaga twari tugeze ku kicuro twavugaga umutambyi tuvuga umutambyi ukuntu atarahuye na n'ubundi bwoko bw'Abisirayeli tuvuga ngo yarafite umwihariko yarafite particularité umwihariko kuko niwe waruza amabanga tuzakomeza kubivugaho tuzabivugaho ariko ndagira ngo tugendemo gake kuko twari twanabisobanuyeho imbere tuzongera duhure nabyo ho gatoya ariko tuvuga umutambyi Aaron ukuntu yarafite icyo bita isumbwe isumbwe privilege kuri we kugira ngo atambuke abandi kuko niwe waruza amabanga y'Imana kuko yari yarejejwe yezerezwa umurimo w'ubutambyi kandi tubona koko yarinjiye muri role ya Kristo y'ubutambyi kuko role yajuwaga Yesu yarujuwaga role eshatu cyangwa se yarafite role eshatu role tukitike na mumaro umumaro reka tubitware turabitwara gutyo kuko nicyo gisobanuro cya role ariko buriya nituvuga ngo Yesu ntabwo tuvuga ngo yarafite imimaro itatu kuko yarafite imimaro yose yarafite ufata umumaro mugari rinye eshatu ahubwo yarahagaze mu mirongo itatu kuko nyine uravuze utaroni yarahagaze mu mwanya wa Kristo kuko Aaron yari umutambyi mukuru nayo mpamvu kuko yari yarererejwe uwo murimo kandi nayo mpamvu nyine niwe wemererwaga kugera hari yahera cyane ariho hera hahera nabandi batambyi runaka ariko Aaron we akaba afite isumo donc ni umuryango mu miryango 12 tubona umuryango wa Lewi umuryango wa Lewi niwe wari wareshejwe gukora umurimo w'Imana nabo bonyine abandi nabo niyo mpamvu bagendaga tubona ko benshi bashiriye no mu butayerega bashiriye no mu butayu kubwo kutubaha Imana yego n'abatambyi benshi bagiye bapfa bagiye bagwa aho ngaho hagataho kubera benshi ko batitwaragana neza bamwe na bamwe twababwiye yuko uriya murimo ntabwo wari woroshye ko byasabaga gukurikiza amabwiriza y'ubutambyi neza utagize na gato uteshukaho icyo rero kigatuma byarasabaga kwigengesera twanababwiye ko hariya ubutambyi uriya mutambyi mukuru twababwiye uko yakoraga ibitambo ko yabanzaga ndetse agatamba igitambo kiwe cyangwa cy'inzu yiwe kiriya kimasa cyatambwirwaga yabanzaga kahera kuri icyo ngicyo mbere yuko agira gute akurikizaho kugira gute kujyana andi maraso y'ibindi bitambo cyangwa se kugira ngo abanje kugira gute kwinjira hariya kuri iriya ntebe agere kuri iriya ntebe yihongerero cyangwa intebe y'imbabazi ibyo twabivuyeho noneho twinjira uwo twavuze ukuntu natwe abaturage bose baje kugira access ku bwa Kristo Kristo ari wa wahinduye noneho agira imbabazi abigeza ku Bisirayeli bose noneho akingura imiryango migari ayikingurira isi yose muri ya misiyo waruvuze misiyo epifani ku Imana yasanze abantu mu mugambi wayo muri ya tente d'assignation muri assignation y'Imana noneho tente d'assignation yari ihishema amabanga yuko abantu bose bazagerwaho n'imbabazi zima yuko abantu bose babishaka bazahinduka kuba batambye n'ubwoko bw'Imana bagakora umurimo w'Imana bibiri iravuga ngo
kera ntitwari ubwoko kera twari turiho mu isi dutandukanijwe n'Imana dutandukanijwe n'ubwisiraeli twari kure y'amasezerano tutagira Imana rurema ariko Kristo amaze kuza atwunga n'Imana arabanza duhuza nayo ashenye rwa rukuta rw'ubwanzi rwa dusitana ya mabariyeri yose ya mabariyeri cyangwa se ibya uyu munsi wa none tukibona ibyari bitubereye nk'ibitaduhuza n'Imana arabisenya bikuraho kugira ngo natwe tugire gute tugire access cyangwa se tugire tugirirwe ubuntu natwe tube mu murongo w'abandi kandi iyo dusubije amaso inyuma hari ubwo dusanga ibintu bisa n'amabariyeri atukibona aturuka mu madini aturuka mu bindi byose amabariyeri hirya no hino atuma abantu badafuga rumwe badaga amabariyeri yo nibihugu bwabyo nabyo bishyiraho imipaka donc ibintu ari amabariyeri hagati ya madini ariko ikingenzi ubukristo bwo ukuriye gusenya amabariyeri none kugira ngo abantu babashe kwegerana n'Imana ikibazo gusa kiriho amabariyeri tugenda duhura nayo ni inyigisho zipfuye inyigisho zidahwitse zituma abantu batinya abandi wabyumvise bituma abantu nuko batizera abandi bigatuma abantu bagenda bakora ibintu bisa n'amagurupe bo nta kundi twabigenza kandi icyo kintu sitwe twagikuraho ngo nuko turi hano muri studio icyo Kristo yakoze icyo dukora ni ukwigisha ijambo ry'ukuri cyo Kristo yakoze isanga gihabanye n'abantu kuko abantu bo bashaka kwishyira mu dutsiko runaka awe ashaka rimwe kumvikanisha ko ibyiwe ari byo bizima ko ari byo bizima ko ariko ari byo bihagaze neza ariko Kristo we si icyo yashakaga ntabwo ari cyo yashakaga rwose n'ubutari mu mugambi w'Imana kumera gutyo boneka dukomeza noneho ubushize twabonye ukuntu abisiraeli batandukanijwe n'Imana kubwo kwanga kwakira Mesiya ariko Bibiliya katwereka yuko haraho Imana yabateguriye kandi gakiza hagati yo kuzamurwa kw'itorero itorero rizamutse yuko abisiraeli bazongera bagasubirana agakiza kuko itorero ry'Imana ryo batigize bari hagaciro noneho turabibona twasomye uburyo kibazongera bagasubirana agakiza mu bice 11 n'umurongo wa 11 ndibwira kubwo guta agakiza kabo agakiza agakiza kigiriye mu banyamahanga urumva baragata ariko suko kugatakaza kwabo ari ukugira ngo hari ari ukuntu abantu basobanura ibintu nabi bagatekereza yuko kube iyo abisiraeli bataza gutagakiza twebwe abanyamahanga tutari kukabona aho hantu rero aho ngaho reka tuyitonde bajya baha interpreta nabi bashaka kugaragaza yuko ngo byari byarabagenewe twe tutarimo ngo nditwarimo kuko bitari mu murongo wacu oya ariko siko byari biri kuko ni imisiyo y'Imana ntabwo ariko byari biri kuko twababwiye umuhamagaro w'abisiraeli inzira bari bahamagawemo imisiyo bahamagawe Imana ibaheraho nabo nkuko atari Imana ibahera nkuko atari bo bonyine gusa Imana yari igambiriye kugira ngo izakize cyangwa se izabagira ubwoko bwabo ye ni ishyanga ryatoranyijwe nibyo ikindi wenda nari ngiye kuvuga jyewe nuko wahise winjiramo ariko nibyo njemo byari ngombwa icyo nashakaga kuvuga ni iki nuko gutakaza agakiza kw'abisiraeli ari ikintu nakwita ya munyigisho materiel didactique ni igikoresho gikoreshwa mu ishuri kugira ngo gitume abanyeshuri bamenye isomo barimo kwigishwa hagakoreshwa ingero runaka zihura n'isomo riba ririho none bigatuma umwarimu atanga urugero rwiza kugira ngo abanyeshuri bakurikire basobanukirwe rero iyi ni materiel didactique kuri twebwe turiho uyu munsi wa none niba abari barabonye agakiza suko aribo bari bakagenewe jamais izo ni inyigisho z'ibinyoma numva n'abantu bajya ku maradiyo ngo karaka b'Isirayeli ibyo ni ikinyoma ni ukutamenya Bibiliya no kutayisobanukirwa n'ababyigisha gutyo mu madini bakwiye guceceka kuko gakiza kari karateguwe n'Imana bien avant mbere yaragateguriye abantu bagashaka
kandi yakijije abantu bose bo kwisi babyemera batabyemera uwaba yizi n'utayizi imana yamugiriye ubuntu yatanze igitambo aricyo Kristo Yesu umwana w'Imana kugira ngo abantu batarimbuka muri icyo gihe ariko bibiri katubwira ko Imana itegeka bose uyu munsi wa none kugira ngo noneho ubwo igihe kizaza cyo guhana cyasi musika hazabe harabonetsemo abizera usibye n'ababisirayeli twavuze yuko bahwanyuwe nk'amashama abanyamahanga bakabona inzira bakabone naho binjirira byari byarateguwe ko abanyamahanga nabo bazinjira ikindi gihe abisirayeli bakongera bakagirirwa imbabazi iyo nakse ni favor bari bafite ku mana ariko icyo gihe niba abisirayeli barahwanyuwe bagakurwa bamenye ko n'abanyamahanga nabo Imana yaje kubatoranya amabo kubaha izina ryayo niko bibiri itubwira kugeza ubwo mubare uzabushyitse hagati y'abanyamahanga n'abisirayeli nanone noneho uyu munsi wa none abigira abantu ibindeba ibyo byo nakazi kabo ari cyo twavuze tubwira abantu yuko Isirayeli yatoranyijwe nk'abandebereho kugira ngo abantu bayigireho kumenya Imana kumenya Imana nyamana kuko abantu benshi n'ubundi bari mu bigirwamana bifatika byinshi cyane nubwo n'uyu munsi bakiriho bibera mu bindi bigirwamana bimeze ukuntu bambaza Imana nyinshi ibihugu tutabasha kurondora ariko muri misiyo y'Imana nuko kwari kugira ngo abantu benshi amahanga yose azigire kuri Isirayeli kumenya Imana nyamana kandi impamvu amahanga yose ni impamvu z'amaraso ya Kristo Yesu umwana w'Imana kuko ari wa twasanze ushobora guhagarika urubanza rw'Imana niwe warwitambika imbere wenyine n'amaraso ye niwe kugeza ubu umukiza w'abari mwese niyo mpamvu yitwa umukiza w'abari mwese kandi niyo mpamvu yaje yitwa Emmanuel Imana yaje mu bantu yakoze ya misiyo twise epifani misiyo y'ukuntu Yesu yahindutse agaragara nkatwe kugira ngo amene ya maraso twakomeje tuvuga hariya haruguru kugira ngo natwe uyu munsi tuyitwaze nk'abatambyi n'ishyanga ryera ryaronswe na Kristo kugira ngo twamamaze ishimwe rigiye yadukijije kandi yaduhamagariye gukora umurimo wayo yadukirije kugira ngo tuve mu ngeso mbi tuve mu bubi numvise nahoze numva amakuru numva ukuntu hari umuntu ngo wagiye gukangisha abapolisi inzoka iba n'abasirikare bari bahari simbizi noneho yakoraga amafaranga hari amugatsata akora ibintu afati inzoka ya levite inzoka noneho inzoka yaje ayiruka abaturage ngo bariruka abaturage n'abasivili koko abaturage n'abana beza bariruka barahunga baramuhunga habe n'abashaka kurwanya inzoka umuntu umwe yitwaje inzoka yanyanyagije abantu barahunga ariko kuko igihugu kiba kibereye maso abaturage buriya igihugu ni igikoresho cy'Imana cyane abapolisi nibo bagobotse kabutindo nguwo yashatse kubarwanya n'ibindi nk'ibyo rwanya ibaza umuntu umushaka kurwanya polisi cyangwa n'abasirikare ahubwo uvuga utarashaka kurwanya leta aza n'inzoka kugira ngo abakangishe imyuka mibi kandi koko niko byagenze noneho baramurasa n'inzoka yirukira mu maguru y'uwo mugabo urumva nayo baje kuyirasa urumva imyuka mibi niyo ndashakaga kuvugaho imyuka mibi ikorera mu batizera kugira ngo abone uko akora ibibi yaragambiriye gukomeza gukora noneho nibyo bibiri tubwira ngo yaje mu isi azari umucyo w'abisi none azari umucyo w'isi abantu nibakunda bashaka kwigumira mu mwijima kuko badashaka kuvamo kuko ibyo bakora biri mu mwijima n'ubundi niko ibyanditswe bitubwira ndibwira ko ari igice cya mbere cy'ubutumwa bwiza bwa Yohana yego noneho twavugaga aya maraso rero turayakomeza tuyavugaho twerekana imbabazi ndagira ngo nsomere tugaruke ku Baheburayo tuhavuge neza Heburayo bice bitatu here ku murongo wa mbere tuhasome some n'Abaroma tubone kuva aho ngaho komati koko kwa mbere nta mwanya tuba dufite uhagije urwandiko rw'Abaheburayo ibice bitatu umurongo wa duhere ku murongo wa mbere handitse ngo
icyo gituma bene data bera mwebwe abafatanije guhamagarwa kuva mu ijuru mukwiriye gutekereza Yesu ari we ntumwa n'umutambyi mukuru w'ibyo twizera tukabyatura. Watangira igice cya mbere n'umurongo wa gatatu wa mbere kugeza ku gukomeza igice cya gatatu umurongo wa mbere. Yego, ongera. Ni wanditse ngo nicyo gituma bene data bera mwebwe abafatanije guhamagarwa kuva mu ijuru mukwiriye gutekereza Yesu ari we ntumwa n'umutambyi mukuru w'ibyo twizera tukabyatura. Yes, yes, akoze cyane. Ndagira ngo usome no mu Baroma ibice 9 n'umurongo wa 23 hanyuma dukomataho gatoya tuvemo twitegura ko ibizakurikiraho kwa kane nijoro. Ibice 9 by'Abaroma umurongo wa 23. Niho handitse ngo kugira ngo yerekanire ubutunzi bw'ubwiza bwayo ku nzabya z'imbabazi izo yiteguriye ubwiza uhereye kera. Mana ishimwa cyane kumeza. Amen. Waburangijeho. Yes. Bo bamenye yuko twebwe turi inzabya. Ayo twigira yose twakwikomeza twakumva hariko tumeze nk'icyuma. Ntabwo turi icyuma ahubwo turi inzabya. Turi ibibumbano turi inzabya. Uwigira ngo ni icyuma wari ufite icyo cyuma cyitwa inzoka ariko bakimennye. Barakimennye. Urumva yigize kabutinde yumva yiyubatse mu bushorishori yigira umuntu ukomeye. Buriya yaramaze igihe yarabyubatse yarabikomeje ariko atazi ko bizasenyuka igihe gitoya kandi n'icyo yari yubatseho kigasenyuka. Imfatiro zose zo ku isi zitari zizubakiye kuri Kristo Yesu ni ubusa. Ni imfatiro zinyeganyega, ni imfatiro zisenyuka. Urufatiro ruri rwose waba urukomeye ute ukajya hejuru. Reka hari cya gihangange ngo baraye ejo barakirashe hari bari ejo bari ejo bundi wa wundi kabutindi washakaga kuyobora isi aciye ngo mu idini n'amahame akomeye ya kisilamu baramurashe baramwishije ubundi abanyamerika. Ubuze ninde ubuse ninde ukomeye mwokabyaramwe kuko yari yarashize ashaka kunyanyagira gusa no kumva ko akomeye ngo yari umuntu ukomeye cyane yarashinze imitwe kugira ngo igarure isi. Kandi twabwiye abantu yuko bagomba kujya bitonda batarebera imbaraga z'Imana mu rusengero gusa cyangwa mu idini, bakamenya ko Imana ikorera hose no muri leta kuko ibiri mu isi byose Imana ibikorera byose bikoreramo. Ejo bundi hari umuntu wari kumbwira arambwira ngo ariko ngo kuki tutabasha kureba ngo tube n'ikintu Imana iri gukora ngo mu buryo leta iri kwamagana inzoga mu bashoferi ngo uriya murongo ngo tutatekereza ko yaba ari umurongo Imana yashatse kunyuza muri iriya nzira. Buriya ntabwo twabihakana cyane ko Imana igenda itangura umuzima niko kuri kandi niko kuri niko bihagaze. Aba bashoferi nta banyamadini bakumvira ariko leta iyo yenterefonye barumva kuko leta ikoresha n'imbaraga zigo kandi ubwo bamwe bakagira ngo hari ni leta gusa ariko ni umurongo w'Imana umanukiye muri leta kubera yuko umurongo w'Imana ni urwanya ikibi ho kiri hose kigashyika. Imana ikoresha imbaraga ebyiri, ikoresha imbaraga zo mu buryo bw'umwuka igakoresha n'imbaraga zo mu buryo bw'umubiri kandi igakoresha leta igakoresha n'itorero. Niyo mpamvu ibi bintu bigomba kuzuzanya tubonaho no guhugura bene wacu. Benshi bazi ngo leta ntabwo ikorana n'itorero ugasanga bafite imyumvire isa gutyo ibabaje mu mutwe ariko yerekana ko abantu batari basobanukirwa. Ese bazi yuko Imana yubaka itorero yaryubakanye n'ubwami hano hanze? Tubona ko hariho abami habagaho abatambyi habagaho n'abahanuzi. Yes. Kandi izo zari inzego ziyobora abantu zibera amaso rubanda.
ubwo rero niyo mpamvu kubaha leta ari ikintu cy'igiciro kandi no gusabira leta niko bibiri tubwira ngo dusabire ubuyobozi kugira ngo buyobore neza abantu babashe kubaho mu mahoro none se wowe itorero uzaryubaka mu giti nk'inyoni ubundi se rizabarije kumara iki donc abenegihugu ni ukuvuga ngo abayobozi bwite bwa leta ba leta bagomba kwibona mu itorero itorero naryo rikibona muri leta ni ibintu bigomba kujya ni ibintu bidasigana amajyambere y'itorero ntasigana na igihugu biragendana ahubwa imyumvire ya bene wacu ni ikwiriye guhumuka bakwiriye guhumuka none se ko bajya gusenga kuri ya misozi kanyarira leta nibabera amaso hose nibihari se hari nubwo bababuza wenda bene wacu bakagira ngo barimo bararwanya ijambo ry'Imana oya nukubera ibihe bibi biba biriho ibi tuzongera dusobanura niba na ngombwa twavuze uburinganire n'ukuntu leta yazamuye abadamu ariko hari umuntu umwe wazamutse kuri radio yigisha inyigisho zipfuye avuga ngo abadamu ngo ntacyo baricyo n'ibintu bipfuye kuko atazi bibiliya ntabwo azi bibiliya yashatse gusebya bibiliya ariko ntabwo azi icyo bita reconciliation niba ngombwa tuzongera tubisubiremo tubyigishe neza twerekane n'imibirongo ya bibiliya twerekane aho umugabo ahurira n'umugore naho batandukanira n'ukuntu bakora ubwuzuzanye niba ngombwa bazatubwire dutegure izo nyigisho tuzigaragaze hano abantu bazumve baba ari abapasiteri babigisha impaka batabizi babimenye ndavuga bavuga butumwa bashinzwe kubwira abandi ubutumwa bashinzwe kubigisha abo bita ba kibernete babera amaso abandi niba twebwe dutandukanya ukumva yuko umugore ari ikindi kibazo oya ntabwo bibiri bikwemerera urabeshya uzaba ubifite biturutse mu mico abantu baba barakuriyemo itandukanye none se abavukiye muri bihugu bya Aziya muri biba bihugu donc le pays de l'arabe wenda cyangwa mizirimane nibo bagira imigenzo y'idini itandukanye abagore ndetse no mu rusengero hakabamo icyo bita mille de separation hakaza ibyo ntabwo dushaka gusebanya ahubwo turavuga ibintu biri mu mico y'abantu bakazamukana nabo ndetse bakabuza n'abagore gutwara imodoka bakabuza abagore kujya kureba imipira ntuzize ko iyo mico ihari irahari mu bindi bihugu bitari mu Rwanda turabyumva bibaho ariko ababirimo bibwira ko ariko kuri kandi kenshi ikinyoma iyo gitinze mu bantu gihinduka ko ari ukuri niko bagifata bagitwara ko ari ikinyoma kimaze gukura gihinduka ukuri turagira ngo uyu munsi turagira ngo tunyure mu bintu nk'ibyo Yesu yaratubatuye uko yabatuye umugabo niko yabatuye n'umugore kandi cyatumye umugore yitwa umugore n'umugabo akitwa umugabo byari ukugira ngo barangize misiyo Imana yashakaga kwise ariko umugore n'umugabo hari ahandi hantu bareshya mu mwuka twese twaturutse ku Mana turareshya mu mwuka nta mugore nta mugabo niko ibyanditswe bitubwira ibi niba bishaka tuzigisha ibintu birenze ibyo twavuze wenda tubisobanure ariko uyu munsi wa none noko twavugaga leta ukuntu ikorana n'Imana kugira ngo aha hantu abantu bahasitara cyane ko no mu idini mu matorero benshi bageraho bakumva ko ibya leta ari ibya leta biri hiryiriya bakabireba nk'ireta iri hari itorero rikaba risa n'iryubatse nk'icyari kinyoni kiri hejuru mu giti aho leta itari bushyikire hakabaho no kwibeshya yuko abayobozi nabo badasenga none se abayobozi b'igihugu ntibaba mu matorero kandi nabo none se itorero ni iryandi hagataho kandi hagataho ngaho uzareba abene torero ni bande none mbabwire ni bande bambwire reka wenda barashaka kutubwira ko itorero riri hariya na leta ikaba ku ruhande gute ko ari abigisha b'ibinyoma batatu batabwiza abantu ukuri twe tubivugiye hano kuri radiyo nta utinyare yego muri leta harimo abantu bahutaza abaturage ariko si leta ibaye abatumye ntabwo ariko biba bimeze ntabwo ibaye abatumye umurongo wa leta oya administration yose mu miyoborere yose no hasi no hejuru no mu idini barimo no mu idini barimo harimo abantu bahutaza nituvuge ngo ni muri leta gusa menye ko no mu idini harimo ababangamira abandi bakabahutaza bakabatwara nabi ushize se ntago ziko twigishije kubikomere abantu bahura nabyo muri mu idini cyangwa mu itorero kandi bikaba rimwe na rimwe byatuma azinukwa kuba mu idini kumva ko yakwibera hanze afazari kuvuga ataho kugira ngo mbe mbane nabo bantu nabahanze ntaho rero ayo bitagenda bita
utagaragara natoye ariko umurongo w'Imana ukorera he uzakorera mu idini ukorere no muri leta fala bakoze cyane twumva abantu ngo bagenda bicana abantu bakumva bati ibintu byakomeye hagati y'umugabo n'umugore reka bicane nuko arinjije mu mutwe yabo ariko ntibazi bibiliya iki bivuga ntibazi n'amategeko y'igihugu cyavuga uri amategeko y'igihugu buri yaje niba itororo ritari ryari bivuze ariko leta yakoreshejwe n'Imana ivuga ngo hakwiriye kubaho uburinganire kugira ngo umukobwa igitsina gore nayingiye kuvuga ngo igitsina kobwa igitsina gore bibonemo ko bakwiriye kuzamuka si leta ibazamuye ahubwo n'Imana yabikoze mbere leta ije kwa kompurisa umugambi wari warateguwe n'Imana bwa mbere kugira ngo abantu bareshye mu myumvire no mu mikoranire bakorane Imana yahaye umugabo amaboko abiri nkuko ni nawe yahaye abagore amaboko abiri yabahaye amaguru abiri n'abagore bahamaye amaguru abiri twese turareshye imbere y'Imana ahubwo icyatumye duta Imana yadutandukanyije akaba igitsina gwa n'igitsina gabo no kugira ngo haboneke production haboneke za progeniture descendance koroka bikunde bibeho bikunde bishoboke nicyo cyonyine ari kubundi turareshya twese imbere y'amaso y'Imana niba bibiliya iravuga ngo umugore n'umugabo batware kuki wa mugabo wiyita umutware umugore ukamukura areka tunagaruke tuvuge ko kantu Imana irema umuntu uwo muntu wiswe Adamu benshi bajya bahengama bakavuga ngo byavugaga ko ari umugabo ngo Adamu yari umugabo ngo niwe w'umutware we bakavuga ngo ngo Adamu byasobanuraga ko agomba kwitwa umugabo kandi sicyo bivuga ntabwo aricyo twahora tubabwira kubye niba Adamu bivuga umuntu tukuru umuntu ninde rero umuntu n'umugore n'umugabo bari kumwe nguko kandi Adamu bivuga umugore n'umugabo bari kumwe nubundi kandi yaremwe ari kumwe n'umugore bari kumwe kugira ngo babyumva nga kuko ishaka nayo Imana gusa gutandukanya ibintu yari kuremwa umugabo nyuma ikongere ikarema mu yindi matiere ikarengere ikarema umugore mu bundi buryo ariko uri ya mugabo waremwe bibuke neza ko bibiri yibigaragaza yuko yaremwe umugore murimo ubwo rero bivuga ngo umugore akiri mu mugabo akiri muri uwo mugabo yitwa Adamu kandi ntabwo yiswa Adamu ariko umugore amaze kuboneka oya ahubwo umuntu waremwe yararimo umugore n'umugabo yararimo umugore n'umugabo ibitwara bisobanuye neza cyane wumvisha ibi bintu ukabyumva ikintu Imana yubatse Imana ni umukozi w'umuhanga kuko yarizi ko bagomba kuzakorana mu nshingano bakajya buzanya bagakorana byose ariko bifashwe ko ari umuntu waremwe n'Imana muri turumwe twebwe nitwe twabyishe mu mico yacu byaje gupfira mu mico yacu n'ibyaha twakoze ariko ntabwo byasimbura umugambi w'Imana nkuko yari yabigombera oya mu mico yacu ubu twagezaho tubona ko abagore ni mubirebe niba mugira ngo turababeshya ni mujye mu bihugu by'Abarabu aho baye barabo tubonamo n'abavandimwe b'abayisilamu n'abandi bose ariko n'abavandimwe bacu turagira ngo turebe imico ukuntu igenda ikandamiza abantu mu bagore ikabasubiza inyuma umugore akabiri yahirigira mu gikari ariko sibyo ntabwo ariko bibiri twanabigaragaje nuko abisirayeli nabo batwaraga abagore no mu mibare ntibababare no mu bisirayeli nako niko byagendaga mu gihe cyabo ariko babifate ko ni ibintu kutime zabo mico yabo ni mico yabakandamije ariko ntabwo arije bigatuma bibatwara mu buryo bw'imyumvire ariko ntabwo ari ko Imana yari yaragambiriye ku ibintu bikwiriye kugenda byaranaturemaje natwe mu mico yacu ari nayo mpamvu na Yesu nawe agenda kuraho za bariyeri naho ngaho tugaragaza muri teze biblique zigenda zibigaragaza ko Yesu yagiye akuraho na bariyeri y'ubusumbane bw'umugore n'umugabo akabigaragaza cyane hari uribuka igihe yaganiraga n'umusamariyakazi ari naho n'abayahudi bagize ikibazo bati kweri yagombye kuba ari kuganira n'umusamariya abo bari kumwe n'intumwa nazo ubwazo bagize ikibazo kubera ko imico yamaze kubonona mu uribuka igihe bamuzaniraga umugore ngo bashaka kumutega umutego ngo yasambanye kugira ngo barebe ukuntu yanariza icyo kibazo ukuntu arabyitwaramo abyibuka reka abantu bezwe n'amaraso ya Yesu tugenda tugaruka ariko ibi ngibi ntago twahema kuzabivuga tuzakomeza tubivuge tubigaragaze kugira ngo bajye bumva imi
imikorere y'Imana ikimana yashakaga ku bantu icyari cyo Imana ishaka ko tugira uburinganire bwuzuye ibi bivugwa niko kuri twe kwishyira hejuru ngo tura ibi nibyo bituma abantu bigira bakabutindi niyo mpamvu usanga kubera imyumvire ipfuye bagenda bicana ugasanga umugore yisha umugabo cyangwa umugabo yisha umugore kubera yuko imyumvire yabo ni mibi niyo umugore yazamuka kumva yuko agiye kwifatira mu mayungu yungu umugabo urumva akumva ko amwigaranzuye umugabo nawe agasera munda akamubikira gasuka akakitegura cyangwa umupanga ibyo rero igihugu cyacu gikomeze kigishe kandi natwe tuzakomeza tubyigishe ni ukuvuga ngo tuzagenda dusobanurira abantu kandi tuzanabyigisha pe twigisha ubu buringanire n'Imana yabushyizeho leta kuko abamadini ntibabivuze bivugiraga ibintu bakabinyura hejuru abamadini ntibabivuze ariko leta ibinyuramo ishyiraho n'amategeko nibwo bitangiye kumvika n'abagore batangira kubona ko ibyo bintu ari ukuri kandi babona nabo uko bashoboye babona ko bishoboka babishobora babona ko bashoboye kuko nabo iyo umuntu aguheje kenshi nawe ufata icyo kinyoma ni nk'uko twavuga ngo ikinyoma rimwe na rimwe ngo iyo gikoze kigeraho kigahinduka ukuri nabo bagezeho bari barahengamiye mwuko bari barahengamiye aho ngaho ariko bivuga ntabwo ari byo kuko twabonye abashoboye benshi kimwe nuko twabonye abagabo nabo bananirwa hari abagabo bananirwa hari abakora b'intwari bashobora ibintu kandi hakoreshwa umutwe ni ukora ntabwo imbaraga z'umubiri arizo zikora habanza umutwe noneho imbaraga z'umubiri zikaza kandi buri wese agaterura ibyo ashoboye twagaragaje umuntu icyo ari cyo nuko yubakitse uko umuntu wa muntu twigishije ubushize ntabwo twavuze umuntu w'umugabo bamenye ko ari umuntu nyine n'umugore nawe agira bya bice bitatu kandi muri cya gice cy'imbere kimwe twita ame bari wahagaragara imitekerereze yiwe aho ngaho rero ntabwo ari ku mugabo gusa ni ukuvuga ngo byasohoka inyuma byaba bibi ku mugabo no ku mugore byakunda byasohoka ari bibi cyangwa bikabyiza aha ngaha dutereka tubisoze n'aya magambo tumaze gusoma yuko Imana yatugize inzabya zateguriwe ikuzo n'icyubahiro turi yabise inzabya zagiriwe imbabazi n'Imana cyane rwose nicyo twarimo tuvuga izi nzabya twese turabanyantegenye niri jambo twagira ngo turangize kwa mbere ntabwo tuvuga byinshi tuvuga ibintu bike twerekana imbabazi twese twarabanyantegenye twari tunapfuye ni gute zo umugabo yaza akabona yuko asumba umugore iryo nikuza umuntu aba yihaye kandi atahawe n'Imana niyo mpamvu leta yacu yakoze ikintu kiza vrema ikoreshwa n'Imana kugira ngo ikore ityo banyamadini mwe nimwumve mubyumve mubyigishe bibiri cyangwa se muduhamagare twe tuze tubisobanure mu matero yanyu twigishe tubyerekane mu bisobanukirwa utabyumva naduhamagare nta n'impamvu zo guheza ngo umupasteri ngo umugore ntiyabapasteri umugore ni umupasteri Imana irabimwemerera n'undi wari we turabivuze tubivugiye hangaha muri studio abagore nabo nibitware neza bubaha abagabo babo nibatabubaha bazahura n'ibyago bazabakubita udufuni kubera ko bumva ibintu nabi babitwaye nabi niba ubona umugabo wawe atumva ibintu icishe bugufi umwigishe genda wisumese noneho hari iby'imico igira umugabo hari n'iby'igira umugore ariko si ko ijambo ry'Imana ribikora ariko iyo tumaze kujijuka tugenda twumva ko twese dukwiriye guca bugufi tukicisha bugufi tukabona ko turi za nzabya zoroshye twese twagira ubuntu n'imbabazi z'Imana nta kuvuga ngo uri umugabo imico wenda umuco icyo bita anthropological criteria urumva itwereka ko tufite ibyo bita famille matrimoniale na famille patrimoniale ibyo ngibyo twebwe tugira icyo bita famille patrimoniale mu gihugu cyacu cy'u Rwanda patrimoniale ni ukuvuga ngo ni umugabo ufata inzira akajya gusaba umugore cyane rwose uwo ni umuco ni ku muco kandi ni nako ku isi ubundi ariko abenshi niko bari tuvuge ngo ahenshi bigendera muri patrimoniale muri patrimoniale cyane ko na bibiliya nayo hari ukuntu igenda igaragaza n'uburyo umugabo ubundi kuri kote y'umubiri ni ubanza imbere noneho umugore akaza amukurikira akentelefona ariko nibivuze ngo ubaye igihangange kuko ugiye kuba kabutindi mbo ahubwo umugore muri kumwe murasigiranye mu yandi magambo murajyanye mucire bugufi umwubahe nkuko bibiri ivuga umukunde nawe kandi agukunde yego ni aboneke ibibazo bijya bibaho ariko
ntidukuriye kubinjisha mu mutwe ngo tumve ko tutaringaniye. Kandi nanone abagore bikuboneho umwanya guprofita wo gukora iby'Imana itabatumye gukora ngo usange bagiye hejuru bashaka gusumba abagabo. Oya, nitureshye twese, kuko Imana niyo yatureheje. Kandi leta nanone irongerire intervona irabyerekanira byigisha abatajya bakoresha batindira mu murongo w'ijambo ry'Imana, bajya babyica bakabisopanya bakabisopanya. Ubu natwe twahawe ijambo ariko ntabwo icyo bivuga, ntabwo ari cyo bivuga. Bataza gutwara inyigisho tuvuze uyu munsi hano mu kinyo kabitwara na bakagira ngo twavuze ngo bajye hejuru, bajye bumva ko ari bihangange cyangwa bajye muri wa mwuka wa libertinage yo kumva yuko ari byigenge. Oya, ntabwo ari cyo bivuga, ariko bituzagenda. Turaringaniye namwe muri abatware, kandi ubutware mwabuherewe rimwe n'abagabo. Niko ijambo ry'Imana ritwigisha, ushaka ko tuzabisobanura. Niyo mpamvu turashaka kubwira ba bandi baheza abagore nanone, ntabwo mukuriye kubaheza. Umugore yemererwa kuba pasteur ntacyo wamwima, ntacyo ahishwe. Yemererwa no kuba perezida w'igihugu, ahantu hari hose yabikora, ariko ari kumwe na musaza we, rurajyanye rwombi. Ntabyo mwemerewe mwebwe abagabo, abagore batemerewe. Gusa wenda ahantu dukoresha imbaraga nuko abagore hari aho bagomba gukora mu mbaraga zabo nke z'umubiri, urumva. Niyo mpamvu abagabo nabo bafite izindi mbaraga z'umubiri, ariko izo sizo twajya gusenyesha ibintu ngo kuko dufite imbaraga z'umubiri ziruta iz'abagore. Noneho abagore nabo burya baza batwunganira. Reka ntange urugero mu bijyana n'amashanyarazi. Hari icyo bita faze na netre. Faze ijya umuriro kenshi, uyu nguyu ukoreshwa mu nzu sandis, hanyuma plito net igira sandis 110, hanyuma faze ikagira 220. Urumva izo nsinga zombi gushorerana kwazo bituma bigira icyo bita positive, urumva, bikaza gutanga amashanyarazi kuko biri kumwe byombi. None se faze hari icyo yatanga yonyine? Oya, ntibishoboka. Faze ntacyo yakora yonyine. Ese hari icyo yatanga yonyine? Ntibishoboka. Netre nayo ntacyo yakora yonyine. Ubwo imwe iri ku gipimo cyo hasi, indi ikaba iri ku gipimo cyo hejuru mu buryo fizike, mu mbaraga zayo, ariko ntabwo bivuze ngo yagenda rimwe ikazagira positive y'umuriro yatanga. Ikagira ikitanga. Oya, mureke turebe icyo twita lo conscient na lo conton. Twongere tugaruke kuri ako kantu, duhe abantu umurongo. Lo conscient na lo conton. Lo conscient ni twebwe, ni imibiri yacu. Lo conton ni message irimo Imana yashyize muri twe. N'imbere. Pascal, wabajije cya kibazo bwa mbere, komeza umwunganire, umwunganire. Ndacyamusubiza mubwira ngo ngo se Bibiliya bigaragaza gute, bivuga gute? Yasomye itangiriro ibice cya mbere ku murongo 26, Imana ivuga iti: "Tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe." Hanga hangeze ngo batware. Ubwo nta kintu yumvamo. Batware. Batwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose. Ariko ndi kuri ijambo mvuga ngo batware. Ubwo ntabwo yumva yuko bagombaga kuba bose batware. Nuko bose Imana yari izi ko bashoboye. Hose iyo ugiye muri bibiri usanga ariko bivuga. Hatangira ngo tureme umuntu ariko bagire gute batware. N'ahandi reka nsomera ibice bitanu n'umurongo uhere ku wa mbere ugeze ku wa kabiri. Mube mworoheje gutelefona, mubanze mwumve ibyo tubasobanurira. Aha handitse ngo iki ni ku murongo wa mbere n'uwa kabiri. Iki ni igitabo cy'urubyaro rwa Adamu. Ku munsi Imana yaremeyemo umuntu afite ishusho y'Imana, niko yamuremye. Umugabo n'umugore niko yabaremye. Ibaho umugisha ibita umuntu. Ku munsi baremeweho. Sawa, rekere iryo ngiryo. Uwo wa wundi wasabaga ko tumufasha kumva niyumvira ijambo. Iki nicyo gitabo cy'urubyaro rwa Adamu. Ku munsi Imana yaremeyemo umuntu afite ishusho y'Imana, niko yamuremye. Umugabo n'umugore niko yaremye. Ibaho umugisha ibita umuntu. Ku munsi baremewemo. Icyo rero ubwo gisubije benshi. Turekeye aho ngaho, naho ubutaha ubwo tuzakomezanya kuwa kane, kwagira ngo tubereke uburinganire, kandi ko twese turi inzabyi imbere y'Imana, twagiriwe ubuntu, twezwa n'amaraso ya Yesu. Ibindi muba mushaka nibibagora gusa, nibibavuna. Imana ibafashe kubyumva neza no kubisobanukirwa. Hano ni Filiberi Kizibera. Imirongo ya telefone ni 071 2128
umunani umwe, makumyabiri, makumyabiri n'umunani, ijana na mirongo itandatu na rimwe. Imana iwe umugisha. Reka Pascal nawe akomeze. Shaka kuhamagara, duhamagara ku ruhande, tutari hano muri studio, kuri 0782 60 81 50. 0782 60 81 50. Data turagushimiye kuko uri Imana yacu, tugushimiye ko wabanye natwe. Ibyo tuvugiye ahangaha byose nuko wadufashije, kandi nyiringabo Uwiteka ukamukomeje kutwitaho. Nuko rero nyakubahwa, cyari ikiganiro kandi kirimo ingisho zawe, kugira ngo abantu bawe babashe gukura mu ijambo ryawe bafite ubwenge bwose kandi Uwiteka bagwiriye. Ni nayo mpamvu nyakubahwa twingingiye cyane kugira ngo bakunze ijambo ryawe, uturushirizeho kubaha umugisha kandi uhaze kwifuza kwabo. Ugende databuja mwami Imana mu mpande zabo zose, Uwiteka wakira ibyifuzo byabo, cyane cyane kubisha baruhijwe, ariko Uwiteka bakugira ibyiringiro kuko uri Imana ishoboye. Tukuragije byose rero, dusaba umugisha abanyarwanda bose kugira ngo barusheho kugubwa neza ubwiza bwawe nyakubahwa, wabire umucyo kuko uri imbaraga zacu. Urakoze ibyiringiro byacu mu izina rya Yesu Kristo, amen. Murakoze. Nawe kuwa kane utaha nijoro.